badutangiriye nyine urumva batunyujije panya rero batugeza ahantu tutazi tutari nabashe kwikura nibo bonyine bari bafite kuba bahadukura nibo badufatiye ku ngufu rero biriya gufata umwanzuro wo kugenda kuriya ni nk'uko umuntu yafata umwanzuro wo kwiyahura yeah that's why nyine niko ni nkako nabikoze yeah hanyuma no rufite ubwoba ko ushobora kwakura wa maganinda cyangwa sina sida yatari kweri iyo ukijijwe mu rusengero si muri banki wangu ntago kubikirara ari kubera ko umuntu aba yabihisemo imvura nihita ndakujyana kugeza iwanyu ndavuga nta kibazo angejeje iwabo yamfashe ku ngufu amfashe ku ngufu ahita ntera inda shanga azajya nshakisha amafaranga icyo gihe narabyinaga mu tubari bimwe bita kumansura nicyo kintu nahise ntangira gukora kubera nari naramaze amezi atatu muri koma navuye muri koma aribwo bahita bantera amaraso ndabyimba umubiri wose nateka twakicara turi kurya akabireba agakubita ifoke nka gatatu mu biryo yarangiza akabayijugunye nka hariya se kubera iki ngo ntawe nzajyana igi ibintu wavanye mu buraya bwawe nta kindi kibazo mufitanye icyo cyonyine ntago cyabatanye hanyuma n'abandi bari buze gutekereza ati nakwiranja mukagura na putura inyi ako Sandri waba muri Stragon nibera mugakumbura umugabo uti uyu niyo yabatari umugabo wawe nge numva ngo ntago ibyo bintu Sandri nge ibyo bintu murambibwira abantu Sandri nago washyuka ushonje wangu wagira iki ntago hakijijwe ibiremba wangu hakijijwe abantu bazima use ndo umukobwa mu buteye nabi ku buryo 50,000 bya buri kwezi ndindaya naba ntayabona kandi nta nubwo ateze kukubera umugabo wa mutaka wa mugira ute ntiyenda kukubera umugabo uko wa mbere y'imbwa ntago arimwe yabera umugabo Sandri kubimbwa reka ngusobanurire kubimbwa icyari cyo reka ngusobanurire kubimbwa icyari cyo kubimbwa ni igihe utararibwa n'inzoka ngo n'imiserebanye mujoge agira ngo mu myobo nta nyamaswa ibamo Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze mu rere mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane kuko namwe mudabima kutugaragariza urukundo comment zanyu ni ingenzi ndetse nzibona umunsi ku wundi uyu munsi rero turi kumwe na Riza ndetse mbabwira ko ahantu twicaye kuri Broom Hotel ushaka ibyumba byiza wahanyarukira rwose ukajya mu cyumba cyaho karuhuka ndetse ushaka n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye barabifite ya murabibona rero Riza niho tumusanze akaba ariho ngarwarishye Nisa bimeze bite Nisa umeze neza akusigaye byaraciye musigurwara kuri hoteli sha ntago naharwariye nuko naje gushaka ibyondyo ewe uje ushaka ibyondyo wari umeze neza cha meze neza nuko ndi kunywa imiti urarwaye se koko cha ndarwaye byatari Nisa cyangwa ni bimwe byawe sha na bimwe byange reba imiti yuzuye baga kanze ndebe nimba koko umuntu bitariza iyo mita yifite dore babyonye ni papuro byo kwa muganga suzi busoma se ndabizi si mikono y'abaganga nayimenya da mikono y'abaganga se kututawumenya do ya zirindwi z'ukwa gatatu ziko rwaye biri seriye ndarwaye byatari ahubwo mumbwire bari abantu banzanira amazi nk'imiti amasaha ashobora kuba yageze saa sita hanyuma hari benshi batajya bizera Riza gusa uyu munsi nibyo pe Riza ararwaye rwose nagira ngo ndabyiboneye bakavuga ni ukubeshya ni iki sha Sandra ntago nge I don't care about them byo bavuga byose ntago nge biba bindeba nge kuri ubu ngubu nsigaye ndeba ibyanjye bindeba ku giti cyanjye ngenyine yego ya wari umeze neza sha ntago meze neza kuko urumva kuba ndwaye tifoide ikivanga na asima uzi ko na asima nayo ari mbi ndarembye byatari pe nuko nihagararaho nyine
Aba bantu bajya bavuga ngo riza ni sida naga ari sida mbonye. Iyo urwaye nta murwaza ufite ubundi akabika ari imenye ingurube iribyaza inkoko ikicyura. Riza ngo ngo riza ashaka ko ari ku kinini. Sha ntago binini bya sida nayo basha kuko nibi ngibi byarananiye. Yego. Nibi ngibi ndabinywa nkumva ngiye gupfa. Ariko urasa neza by the way. Kabisa ndabona plante ewana you look good. Sha thank you. Hanyuma riza uvuye wambutse imipaka rero narigiye kuvuga ngo uvuye muri diaspora ariko nabwo ari muri diaspora wana na diaspora y'Uganda none dore ugarutse urwaye ntibyaba byaraguteye umwako kuba warajye mu kiriya gihugu oya erega bimaze iminsi ku buryo atari byo byaba bitumye indwara nase ubundi riza mbwiza ukuri ubundi wambutse ryari ngewe nigeze kunyuzamo nimero yawe mu minsi yashize numva ntayiriho Hashize igihe kinini nk'amezi nk'atanu hashize nk'umwaka bibaye nk'umwaka nengize iminsi yashize nanyujemo nimero yawe numva ntayiriwe wapi hashize igihe kinini bibaye hanyuma ariko ngo ibyakubayeho ni agatendo icyo gihe ntabwo nari mbiza ayo makuru sha ni ibintu bibi cyane ariko icya mbere ni uko byarangiye singire n'ibindi bibazo nkuramo birenze kuko hari abantu biriya bishobora kumubaho ugasanga hakwinda cyangwa sidatazi n'uko bigenze urumva ariko kuva narabivuyemo ndi muzima life goes on hanyuma ninde waguhemukiye ku buryo wumva umuntu utajya umwibagirwa mu buzima bwanjye ntoya uri mu gihugu cya Uganda ndi mu gihugu cya Uganda n'umukobwa nahasanze tuziranye na hano mu Rwanda nyine yajyaga urumva hariya bavangura moko ntacyo bibatwaye kureba umuntu akavuga ati uyu nguyu uyu ni ibi ngibi ntabwo ari ibintu biba bibateye ubwoba nyine yajyaga nyita ukuntu ntakunda njye ibintu ntasobanukiwe ibyo ari byo akabibwira abantu baho nyine ugasanga ntabwo banyishimira hanyuma abo bantu bageragezaga kuba bagufata ku ngufu niko navuga babikoze rimwe rega babikoze rimwe nari nambutse umupaka badufatiye mu mupaka badutangiriye nyine urumva batunyujije panya rero batugeza ahantu tutazi tutari nabashe kwikura nibo bonyine bari bafite kuba bahadukura niho badufatiye ku ngufu rero iyo ubyibutse bumva ntabwo babiguteye mba numva binteye ubwoba ntabwo mba numva binteye ubwoba ahubwo mba numva nyine tumba numva nyine bintushije ariko nkavuga ati ubwo nabitambutsemo n'ibindi byose nzabitambukamo ubu ngubu uyu munsi ushobora gusubirayo nshobora gusubirayo mu buryo bwemewe n'amategeko kuko na icyo gihe kandi nshobora gusubirayo mfite ikinjyanye nshobora gusubirayo ntahuye n'ibibazo nk'uko byari byagenze ngo mbe stress mfate umwanzuro wo kujya biriya gufata umwanzuro wo kugenda kuriya ni nk'uko umuntu yafata umwanzuro wo kwiyahura that's why nyine niko ni nkako nabikoze hanyuma nari ufite ubwoba ko ushobora kuhakura wa mugani inda cyangwa sinasida nyine urumva ubwo bwoba narabugize ariko nyuma yo gusanga byose nta na kimwe nahakuye nahise mbona ko nyine ubuzima bukomeza akira amazi banzumire kambanze nk'imiti hanze riza rwose amiri ibinini mukanya batavuga ati riza ni umutekamutwe riza arabeshya ni umu escro ntagarwaye ko ntekereza ko umuntu ntiyakemera kumira imiti oya niyo bashaka bakabivuga rega ngiye buriya sinkita ku bantu abantu ubundi ngiye ntago nkita kuri comment ziri negative ntago nkizitaho pe yego kubera ko mana umuntu aba yaragiye ahura n'ibintu byinshi byamubabaje hari igihe abantu baba bari kubivuga bazi ngo barimo barakubabaza batazi yuko aribo baguha imbaraga kabanze ndeke umuntu yicariza abanza nywa imiti ntago biba byoroshye ukuntu uru runini rubiha higo runini rubiha sikunywa amazi utanywa ikinini kwanywaga amazi nkabona nta binini uri kunywa
atari kweri. Ubinyweri cyarimwe byose. Ibiye habite. Ubu muri iminsi nti gusoma gacupa? Sinshobora. Hanyuma Liza, abenshi nagiye mbona banyereza amalinki bagiye batandukanye ati ese Liza ko aza katubwira ko yakijijwe yatubu ukuri ko gukizwa kwe tubwire noneho nka yahe malinki se ndi kunywa inzoga oya y'ikiganiro uherutse gukora ukora sport none se umuntu ukijijwe ntiyaba mu sportif ariko abantu bakaje bashaka gukabya ibintu abantu bagashaka gukabya ibintu Niba wumva navuze ko nakijijwe ntago gukizwa ari uko umuntu atakora siporo so uko umuntu atakwisanzura gukizwa regasuka bimboye yego Okay ubwo uyu munsi urabasubije wese uracyari muri yanzira gakiza cyangwa se byaje kurangira no mudi bikujabutse ntago byegeze binjabuka ariko nanone gukizwa so kuvuga ko umuntu abaye imboye hari nk'igihe umuntu abona wambaye umwenda agahita avuga ngo Liza n'ubu ndabizi baraje bahite bavuga ngo nambaye ikanzu ngufi nambaye iki iyo ukijijwe mu rusengero si muri banki ku buryo ugeramo ugahita ubona amafaranga yo kujya kugura imyenda mishyashya urumva njyewe ningira ubushobozi bwo kubigura urumva nzabigura mbyambare ndabizi ko binambera ariko ntago ibintu bita biza ko kanya byose Hanyuma Liza ndashaka none uyu munsi tuganire ku rugendo rw'ubwana ukiri mutoya ese ubundi Liza ari muntu ki hari benshi bagiye bagira n'amatsiko nange nifuje kumenya ubundi Liza wo mu bwana yarameze ati njyewe nakuze ndi umwana uhangayitse njye nakuze nta mama mbona nta muntu mbona unyitaho urumva njye nabayeho mu buzima bwo kwitwara neza mu ngo z'abandi kugira ngo mpabe nige urumva nkabaho meze nk'umukozi w'abantu ba mu ngo zabo kugira ngo mbone ukuntu mpaba mbone ukuntu niga urumva rero hari igihe ugeramo ibyo nabyo bikanga iyo byanze rero niho handa utangira ubuzima bwa struggle noneho zikomeye rero hari ukuntu nk'abantu narukuntu najyaga nza nk'abantu bagatangira kuvuga ngo Liza ngo ni kirara ngo afite imico mibi ngo agize ati Wangu ntago kubikirara ari kubera ko umuntu aba yabihisemo. Abantu babibirara kubera ko babihisemo, hari n'abantu babibirara kubera ko ari yo life. Nta kundi kuno babaho. None icyo ndakemera. Yeah. Hanyuma icyo gihe wakoraga akazi ko mu rugo cyangwa se kuko ntago nagakoraga. Niba nje nk'iwawe sibyo? Nkabona muranyakiriye ngomba gukoresha uko nshoboye nkitwara nkaho ndi umukozi wawe nkakora ikintu cyose gishoboka kugira ngo wishime wishimire ko ndi mu rugo rwawe kugira ngo nanjye mbone uko mpaba hanyuma ubwo buzima bwose waciyemo bwari ubuzima navuga bugoye cyangwa se ubuzima bubabaje ese noneho kugira ngo ugere kuri level cyose kuri rwego rwo gushaka umugabo wabyisanzemo gute Nge ntago nigeze mpanga gushaka umugabo. Nta nubwo nigeze nkundana. Yego. Ngewe ari umusore twari duturanye. Ariko we nyine urumva ntago yari uwaho ngaho muri quartier. Yari yarahaje kuhaba nk'ibisanzwe. Yego. Rimwe duhura mvuye ku ishuri imvura irimo kugwa. Ampa lift. Ampaye lift rero aranjyana. Arambwira ati rero dore aha hantu ni mu rwondo ntago manyuza imodoka yanjye urumva ati ngwino ube wicaye mu rugo iyi mvura nihita ndagira gute iyi mvura nihita ndakujyana nkugeze iwanyu ndavuga nta kibazo angejeje iwabo yamfashe ku ngufu amfashe ku ngufu ahita antera inda yego anteye inda nsubira n'ubundi aho nabagaho nari ncumbitse Ariko maze kumenya ko ntwite mbona yagufashe ku ngufu mutabyumvikanye tutabyumvikanye kuko yanandushaga n'imbaraga nari umwana niba ubu ngo mfite imyaka 22 nkaba mfite abana b'imyaka 6 urumva ko nari umwana yego naragiye ngeze mu rugo maze kumenya ko ntwite ngiye ntwite nyine ntago nahise mbimenya ko kanya maze kumenya ko ntwite nagiye aho yabaga
mubwira ko ntwite rero kuko yarazi ko nyine nta mubyeyi ngira nta wundi muntu wo kunyitaho nta n'uwamufungisha kuki utamubwirize mu mategeko urumva ngiye kujya kumurega numvaga naricaye mbitekerezaho nari umwana w'incakura kubera kubaho mu buzima bubi naricaye ndabireba mbona ninjya kumurega hararaho ikintu kimwe ikintu kiri bubeho baramufunga nibamara kumufunga ngiye ngume mbwera bwere mpitamo kujyayo kubimubwira ngiye kubimubwira ikintu we yakoze yarambwiye ati ngaho guma hangaha ndahaguma tubana neza pe tubana neza nta kibazo ariko ageraho ngaho arahinduka hanyuma riza icyo gihe ubanye n'umuntu ntago wamukunze numubanye kubera ko yagufashe ku ngufu akagutera ndurumva mubanye kubera impamvu runaka ntago umubanye kuko wamukundaga icyo gihe mwamaranye byibuze rwa rukundo rwaje kuza umwiyumvamo uramukunda uravuga uti uyu nguyu niwe ubuzima bwanjye bushingiye nyine kubera ikintu yabanje kumfata neza nkabaho ndi mu buzima bwisanzuye bufite amahoro bunyuzwe nageze aho ndamukunda nanjye yego ariko ndahaba nyuma za guhinduka akajya mfata nabi akanga kugira ikintu ampaka nyine akanyine nka kwakunda umugabo musanzwe atanga amafaranga yo guhaha mu rugo yita ku muryango nyine yego byose ntagire na kimwe akora nyuma rero baza kumugurisha permis bayimugurishije nyine bizamo ibibazo baramufunga umukatira imyaka ibiri yego hari umutante we warutuye hafi yaho ngaho uwo mutante we rero ntago yankundaga impamvu atankundaga no kuvuga ngo uwo muhungu uko byabaga bimeze kose niwe wamuhaga amafaranga nimba musabye amafaranga niba musabye iki kintu cyose yamwakaga yarakibonaga yego tumaze kubana rero depenses zabaye nkaho zibaye nyinshi yajya musaba amafaranga rimwe na rimwe yasanga yafite akayamuha ubundi yasanga ntayafite akamuhakanira rero yamuhakanira agahita yishyiramo ko ari njye utuma nta kintu abona yego ariko sha mu by'ukuri nandenganya nyine nyuma nibwo bamaze kumufunga yansize mu nzu yabo iyo nzu yari imeze nk'aho nyine imaze gusaza rimwe imvura iragwira yisenya shanga azajya nshakisha amafaranga icyo gihe narabyinaga narabyinaga mu tubari bimwe bitakumansura nicyo kintu nahise ntangira gukora kuko nta kandi kazi nari mfite nta n'ikindi kintu nshoboye ubwo nta nubwo nari nakabyaye twari tumaranye nk'amezi ane indi ifite amezi ane indi igize amezi atandatu nari mfite inda nto byatari indi igize amezi atandatu nibwo nabiretse ibyo byo kubyina bamufunga igihe gito baramufungura njya kubyara hari uwo nyirasenge kubera ukuntu yanyangaga arandoga yego igihe cyo kubyara kigeze inda ntiyanjye njya kwa muganga kirenzeho nk'amezi nk'atatu njya kwa muganga barambwira rero tugomba kukubaga nta kindi kintu nari gukora baravuga ufite ababyeyi baze bagusinyire ndavuga ntabo mfite uwo mukecuru niwe waje kunsinyira n'umuhungu we baransinyira bamaze kunsinyira barambaga bamaze kumbaga umwana barabanje bakajya urumva kubera ko yari yarandoze barabanje bakajya bancisha muri ecography bakavuga ngo bari kubona umusatsi wonyine ahandi bakambwira ngo nta kintu babona mu nda hamwe bakambwira ngo nta kintu babona mu nda ahandi bakambwira ngo barabona umusatsi ahandi ngo akaboko nyine bimaze nanjye kuncanga maze kwishyiramo ko nta n'umwana ntwite nibwo nyuma banshakiye imiti ya kinyarwanda baramvura bamaze kumvura barambaga ndabyara maze kubyara nahise njya muri koma ngiye muri koma maramo amezi atatu ibaza ariko urabyumva kumara amezi atatu uri muri koma noneho uwo mukecuru aza kundeba igihe ashakiye yashaka akamara n'iminsi ibiri ataje uwo muhungu gutyo nyine mbese uje wese azira igihe ashakiye maramo amezi atatu muri koma noneho bantera amaraso aba make bantera amaraso noneho umubiri wose ndabyimba ariko umubiri wose ahantu hose no mu maso ngira aho ngaho noneho mu maso kubera nari naramaze amezi atatu muri koma navuye muri koma aribwo bahita bantera amaraso
ndabyimba umubiri wose none nongeye gukanora ntabona mara nk'ibyumweru nka bibiri banjyana ku muganga w'amaso aransuzuma aravuga ati amaso yafite ikibazo ariko bizashira mara iminsi bavuga ngo bizashira haza umumama wari inshuti yanjye nyine twari tuziranye gusa yari umurokore byatari akajya nsengera kirirwa nsengera akajya mbwira nina taha nzajya ngukorera amasengesho ndi no mu rugo akansengera rimwe yaje kundeba ari kunsengera nibwo narebye ndareba noneho yari yambaye umupira wanditseho Sunlight agiye kumva yumva ndasomye nyine ngo Sunlight arambaza urarebye ndavuga yi akani kangahe ni rimwe akani kangahe ni kabiri akani kangahe ni gatatu ahita ambwira sha disi urarebye Imana ishimwe arapfuka amadushima Imana ariko nkomeza kubyimba gutyo byagiye bishira buke buke ndataha nsubira mu rugo kwa wa mugabo wanjye turabana ariko nyina ahora nkubita ahora agira icyo ahora nkubita umunsi ku wundi noneho nkamubaza se uhura nkubitira iki akambwira ngo baramubwiye ngo yaragiye nabaye indaya ngo baramufunze ngo nabaye indaya noneho yaraje asanga naguze ibikoresho byo mu nzu na nyine nahagize neza nateka twakicara turi kurya akabireba agakubita ifoke nka gatatu mu biryo yarangiza akabayijugunye nka hariye se kubera iki ngo ntawe nzajya njye ibintu wavanye mu buraya bwawe agahora ambwira gutyo burigihe duserera ngeze aho nanjye ndamubaza ntari kubundi reka nkubaze usibye kunambeshyera ubundi bw'iyo nari kuyiba wari waragiye unsigiye igishoro cyangahe ku buryo nagihombeje nkaba indaya ukuva umunsi akajya ambwira ngo azanyica akajya agenda akanywa umugi yarangiza yaza akambwira ngo azanyica umunsi wa nyuma yarambwiye ati ngewe uyu munsi ndarara nkwishe ndavuga tunyice ntabwo nigeze mbimubwira nyine ku mutima naravuze ntunyice ndebe kwa nyica ninjoro ngiye kuryama namwumvise naryamye nyine namwumvise atashye akubita urugi byatari nyine akubitaho umugeri umutima urambwira ati wabona yinjiye ko kagahita kwica nahise ngewe nicira mu gikari ku rugi rwo mu gikari n'abana duhita twigendera nuko navuye iwe nuko natandukanye nawe nta n'ubwo kuva ubwo nta n'ubwo tujya tuvugana niyo twahurira mu nzira ntiyansuhuza nanjye sinamusuhuza uwo ni uwa mbere ariko ni umugabo wanjye umwe wenyine ni nawe mugabo nagize hanyuma ko mwa ibyo byose mwaratandukanye murasubirana cyangwa kuko mu gihe cyashize waratubwiye inkuru atubwira uti twarasubiranye twaratandukanye tumara igihe kinini twaratandukanye binchanze mbonye binyobeye n'abana nta n'ikintu mfite nta n'iki mbuza amafaranga y'inzu mbuza aho kujya mbuza akazi ndagenda kuko yahoraga mpamagara subirayo turabana tubana igihe gito ariko n'ubundi mbona ni wa wundi ndavuga nago nabana n'umuntu uzanyica nzagenda mpangayike urumva ni inzara ninyica izanyica ndi kumwe n'abana banjye imvura ninyagira izanyagira ndi kumwe nabo ikintu cyose kizambaho kiza nina nagafata nzagafata ndi kumwe nabo ntabwo byoroshye by'ingope ntabwo biba byoroshye aba ari struggle ndende ariko rimwe na rimwe ari Imana itwima ikintu twakundaga kugira ngo irokore ubuzima bwacu hanyuma hari ikintu wigeze kutubwira ndetse bamwe baravuga ati Liza yabivuze Liza yamusebeje waravuze uti jyewe ntabwo yanteraga ipasi guhashye mani biriya biba ari joke biriya biba ari blag ariko ntago icyo cyagutandukanya rega n'umugabo umugabo wawe umukunda ndabizi ko n'abantu bose badukurikiye benshi murubatse abandi mwarasenye urumva yigoma Sandrine ugaseka bamwe murubatse abandi mwarasenye abandi muri divorce urumva ntago icyo kintu cyagutandukanya n'umugabo wawe ubaye umukunda nta kindi kibazo mufitanye icyo cyonyine ntago cyabatanye hanyuma n'abandi bari buze gutekereza ati nakwiranja mukagura na putura putura ni nyise kadiriza
Ya miti y'abasore bakoresha ntazi ba basore birirwa bafunga. Yego. Bafu bagira iki? Bafunga. Bafunga gute? Nese ntago usuko abasore ari abasore bakoresha ibiyobyabwenge kugira ngo ba ari kubuza makuru kwire. Nese we ntago ububyumva? Ntago puturange nyiza. None se cyaje nta muhanzi bigeze gufunga. Bakavuga ngo bamusanganye ibiyobyabwenge harimo niyo miti. Ntago ubizi mu minsi yashize. Ntago biba muhanzi gufunga byaviremo no kwitaba Imana tukamubura. Hanyuma riza hari ikintu nibaza. Ese niba atari ibanga. Ntago ujye ukumbura umugabo. Ntago njya mukumbura. Ako Sandri waba muri Sirago nibera mugakumbura umugabo uti. Uyu niyo batari umugabo wawe nje numva ngo ntago ibyo bintu Sandri nje ibyo bintu murambibwira abantu Sandri nago washyuka ushonje wangu wagira iki ntago washyuka ushonje ubu mwana wawe yaba nta mafuta yo kwisiga afite afite umwera atagiye ku ishuri kobera kutishyuye urumva na usa ningegera ufite ibyara bisa gutya ugashyukwa gute wangu ntago ariko ibyo bintu biba ugashyukwa gute ese wibinsubirishamo nk'atari ni jambo rizwi risanzwe rirakoreshwa nta hantu ridakora iriya muri kurangaza twikomereza ikiganiro hanyuma riza ujye uvuga ngo nta hantu rida ngo nta hantu iryo jambo ridakora ariko ari uburyo ushaka kurivuga mu buryo bwiyubashye nyine none se ureka nkubwire ubu ndabiza abantu baraje bavuge ngo nakoresheje mvugo nyandagazi ntago ari mvugo nyandagazi gushyukwa ni ijambo risanzwe umuntu gushyukwa ya gukenera imibonano mpuzabitsina ntago ari ibintu birenze wangu gusa ntiwabikenera ushonje ntago wabikenera nyirinzi ari gukomanga wabikenera sute umva inyuma ibyo kukubwira ngo iryo rikoreshwa n'abantu ngo badakijijwe abantu badakijijwe noneho ushatse vuba ko sabakijijwe badacyukwa ntago hakijijwe ibiremba wangu hakijijwe abantu bazima wese yemera ko ibiremba bibaho buriya ndabyemera nyine ngo hari wari wahura nacyo ntago ndatwahurira heza Sandri winsetse umutwe uri kumanyuka ndirwari Sandri kagitsetsa pe uransekeje rwose hanyuma ari icyo ndibuze kwibaza wanyuze muri izo strago zose cyangwa se muri urwo ruhurirane rw'ubuzima bubi ndetse navuga ngo n'ubu ndacyabinyuramo wangu igihe cyose nyirinza kinkomangira umwana agitaha ku ishuri bamwirukanye urumva igihe cyose nkirwara kugira ngo njye kwa muganga bikamfata icyumweru nkarinda kujya kwa muganga nararembye ndashimira umuntu wampaye amafaranga yo kujya kwa muganga yego I really thank you Imana ibahe umugisha utagabanyije umugisha ariko mwinshi cyane yego ndasuza na sister wanjye witwa Derine Imana imuhe umugisha utagabanyije umugisha mwinshi utagabanyije kandi umvuye ku mutima hanyuma ari cyo ndibwibaze iyi saha umuntu bitariza n'umuntu akenshi ubona ko uyu munsi ubuzima bayiberemo n'ubuzima benshi batatekereza ko ibyo bintu babicemo cyangwa se ibyo bikomere nkubwire buriya nushaka kubaho neza jya wigira nk'ikigoryi gahunda no kwigira ibimara reka nkubwire buriya ni wigira nk'ikintu kiri aho ngaho cy'igicucu uzabaho neza uzi impamvu uzabaho neza njye wicya mbere cyo nirengagiza ibibazo mfite ntambara neza iyo mfite ibyo nambara ntirengagiza ibibazo mfite nkisukisha iyo mfite amafaranga yo gusuka njyewe uje no mu gipangu ahomba bakubwira yuko riza ariwe muntu ubayeho neza kubera ko njyewe ntitaye ku bibazo mba mfite Sandri iyo mfite amafaranga njyewe n'abana banjye twiha icyo dushaka hanyuma riza ari benshi batekereza ngo riza n'indaya cyangwa se yatunzwe n'uburaya yatunzwe n'amafaranga y'abagabo cyangwa se no kuba yasambana abo bantu bababwira iki njya muri comment ati riza uri indaya njye ntago ndindaya njye ntago ndindaya pe kuko mbaye ndindaya nta nubwo nakabaye nsa gutya mu wamumbona mbaye ndindaya ntago nakabaye nkibana n'abana banjye use unabura n'umukecuru mbahereza nkamubwira ati nzajya nguhereza 50,000 bya buri kwezi use ndi umukobwa mu buteye nabi ku buryo 50,000 bya buri kwezi ndindaya naba ntayabona ariko njye ntago ndindaya kuko
n'uyu mwanya mba nafashe ntari mu rugo ntari kumwe n'abana banjye wonye n'ubu mbangamiye n'ubu impamvu ndi hano nuko bagiye ku ishuri rero njye ntago ndindaya gusa uko umuntu yabivuga kose ntago mani waketa ku bantu niyo mpamvu umubwira ngo gahunda iriho n'ukwiberaho nk'ikigoryi ima inkiyo nibereyeho gutya nk'ikigoryi ntago nk'abo bantu ari nk'undi muntu wumvise abo bantu bamuvuga ibyo bintu agasomiza comment wasanga umutima wabyimbye ariko ngiye umutima wanjye ubyimbishwa nuko nconje ku mwana wanjye ashonje ko atagiye ku ishuri ko atiyogoshesheje ko nanwe tafite ku inzitishyuye naho iby'undi wo ku ruhande wumvuga uvuga ibintu biri negative kuri Riza sha urimura yatamo kabisa hanyuma arabari buze kuvuga ngo umugabo wawe uramubeshye ahubwo ni wamunanije ibyo wabasubiza iki umva nibashaka bavuge ibyo bashaka kuko ibyo wavuga byose wavuga ko namunaniye wavuga ko namukundiye wavuga ko namugize nte ntibiteze gukuraho icyabaye kugira ngo nawe dutandukane kandi nta nubwo ateze kukubera umugabo wa mutaka wa mugira ute ntiyenda kukubera umugabo uko wambere imbwa ntaga rimwe yabera umugabo kubera icyo uvuze cyo ashobora kuzabura n'uwo bashobokanye ubuse ninde mugore washobora kuba mu rugo ubuseketse nahura na ndongorana itunge muri macyo rurambiye kuba ndongorana itunge ketse nahura na nkubita nkubita igitenge nge rero ntago ndi nkubita nkubita igitenge sindi ndongorana ihahire wapi hanyuma iyi sahagarutse akakwereka impinduka wa nta mpinduka afite nta niyo yagira niyo wamugira uti ese kwa mugize nka shitani ndamwuko yambere shitani ariko uzi struggle ingana abana babiri wenyine utarababyaranye n'igiti Sandri uzi uko adeshanya abana wirirwa babungana kandi wo mwababyaranye atuye icyo kintu urumva uburemere bwacyo nta kira gufasha nta nakimwe bivuze wowe tukuveho nta nubwo oje nta nubwo yanampamagara kandi ntagaruka mpamagara ngo mwihorere nawe ubwiye akurikije ibintu byose yagiye ankorera atinya no kumpamagara kubera iki byibuze adafasha abana be nk'iyo umubaje ati ngewe ndeka byibuze fasha abana twabyaranye none se kubimbwa ni iki bonere ibiryo jambo ibiryo jambo riraremereye Sandri kubimbwa reka ngusobanurire kubimbwa icyari cyo reka ngusobanurire kubimbwa icyari cyo kubimbwa ni igihe utabasha kwita ku nshingano zawe kandi ziharu zifite Sandri abaye ari umukene mvuga ngo nta bushobozi afite bwo kuba hari icyo yakora ariko byibuze akanyere ku mutima wa kimuntu navuga nti nta kintu afite ariko abaye gifite ntacyo yabima urumva ariko n'icyo afite nta gakibaha even n'abana be baramuzi ko atari umuntu mwiza so birababaje ariko nawe ukoresheje ngo imbwa umuntu mwabyaranye ni ikibazo rawe byibuze vuga ngo ntaga ari seriye ariko nukoresha imbwa surumva wowe bitabifashe urundi rwego icyo naba cyo umva nkubwire nyine hari igihe ukoresha ijambo ritari ngombwa kubera mani winjyana deep y'ibyanjye n'uriya muntu kuko bituma bishobora no gutuma mvuga n'ibidakwiriye byose hanyuma nujya wenda wicuza ati iyo kiragenza kuba namureze igihe yamfataga ku ngufu ntago mbyicuza kuko n'ubundi icyaha ntigisaza icyaha ntigisaza n'ubu ngiye nkamurega bamufunga ariko reka nkubwire ikintu kimwe aho kugira ngo urumva umwana akuramenye ubwenge buriya makuru aragenda aho kugira umwana kuramenya ubwenge najya abaza nk'abantu ati nambaza ati papa yagiye mubwire mubeshye ngo yagiye muri Congo niyegera umuntu namubaza mubwire ati mama wawe yaramufungishije kuko yamuteye inda yanyu urumva umwana azahita yicara yumva ko nicujije kuba naramubyaye rero n'ubundi simufungisha ngo muri gereza ajya mverisa nagende yibereho hanyuma riza nibikomere wahuye nabyo hari abane kwasho bajye bavuga njya numva ngo reka nta gufatwa ku ngufu kubaho wabo bantu wababwira iki aza uzi se utararibwa n'inzoka ngo n'imiserebanye mu joge agira ngo mu myobo nta nyamaswa ibamo yego umugani kubera iki nyinyi kubaje ukabanza ugaseka
nuko nzi ko muri abo bantu bose babivuga buriya njye njya guhamya ikintu nagerageje abantu babivuga nuko nta urabigerageza kubibakorera Shani atari rizani atari navuga ngo ni igikomere ariko harakano bavuze ngo icyandi gisaza ubumva hari gihe dimwe bishobora kujaguruka ba wa mutanga sinshobora ya ni byiza cyane aho kugira ngo umwana we amenye ubwenge ajya mbaza ati ma papa bahe buri abana iyo bamaze kumenya ubwenge bo bwabo biganirira n'ababyeyi wenda icyatabamariye turi kumwe cyangwa icyo njye atamariye bamaze kumenya kujya bijyanayo umwana amaze kujyana imyaka nka 12 amaze kujya yijyana kumureba akamubwira ati papa ndashaka iki niki wenda azakimuha cyangwa se niyo atakimuha byibuze ajya nagenda baganira avuga ati nange ndi kumwe na papa hanyuma riza dusa nabagana ku musozo w'ikiganiro ujye wumva hari igihe kimwe kizagira ukavuga ngo nongeye gushaka umugabo bundi bushya uracyari muto yego bizaba yego bizabaho bizabaho ariko bitewe bizaba ariko bizaterwa bizaba bigoranye kubera ko kugeza uyu munsi kuzumva ko umuntu ari serious w'umugabo kuri nge biragoye yego ariko niba ushaka umugabo uri serious naba nawe ba serious riza nge ndi serious Sandrine ariko reka nkubwire erega nge se nshingiye kukireka nkubwire Sandrine icya mbere cyo nge nta kintu nabuze nti wanambona navuye mu rugo icya kabiri nzi gukora n'ibiryo byaje icya kabiri ngende umugore uzi gukora sibyo ubwo rero njyewe nta kibazo na kimwe nta kintu na kimwe kigaragaza ko ntari serious ahubwo nuko umuntu aba afite byinshi bituma atakwicara hamwe ngo atuze ariko mfite uburyo ntuza natuza birababaje kandi navuga ngo nukwihangana kubera icyo uyu munsi ari bwo noneho cya gikomere cyawe mukanya tuje uri kumbwira uti Sandrine hari genge nicaraga nkumva iki kintu nakivuga ariko nari nyiri muto nkumva abantu banzeka nkumva abantu ntibabyakira neza atari ko aho bigeze I'm very tired uzi impamvu se birandambiwe umutima wanjye uhora unchinja iki kintu nkivuge uzi impamvu se impamvu nafashe umwanzuro wo kubivuga abantu bajyaga babona Riza arabeshya urumva Riza ni umunyamitwe Riza uyu munsi avuga ibi ejo akavuga biriya urumva njyewe impamvu njye nagiranga abantu basobanukirwe Riza ni muntu ki Riza impamvu uyu munsi nzakubwira ibejo nkakubwira biriya nta na kimwe mvuga ntakeneye amaramuko mba nkeneye amaramuko y'abana banjye nicyo gituma nakemera ngakubita n'umutwe ku nzu ariko umwana wanjye nkabona yari hanyuma n'uyu munsi arabivuze kuvuga ati ubwo sino nkuru noneho niba aramaramuko Riza ntabeshye ntago mbabeshye kuko mbaye mbabeshya ntago nafata umwanya ungana gutyo wo kuvuga ibi kuko urabizi ko ngira amagambo nabo barabizi ko ngira amagambo mba mfite byinshi navuga ariko icyo kintu cyonyine cyatumye mfata umwanzuro wo kubaho ukuri najyaga mbona abantu babifata nk'aho ibintu byose mba ndimo mba nshaka kwenjoyinga no kwiyamamaza hariye ntago ari byo mba ndimo none se abantu bazamenya icy'ukuri n'ikitari ukuri kuri Riza ari ikihe bazamenya icy'ukuri n'ikitari ukuri kuri Riza ari ikihe ibyo rimwe na rimwe ari ubwo mbeshya nshaka amaramuko nyine byo byabagaho mbere ntabwo ubu njye nkibeshya abantu maze igihe kinini kabisa ntakibeshya abantu ariko nyine nagira ngo basobanukirwe impamvu nabwo najyaga mbabeshya bamenye ko ntago ari ugushaka enjoy si ugukundira hasi ikindi no kugira ngo ndebe ku mwaka uzajya wiyongera ku myaka abana banjye bamaze kugira ujye wumva wicara ugakumbura kuba wabyara oya ntabwo mbikumbuye ariko nzabikumbura nibiba ngombwa Riza tujye muri action verite kandi nubeshye niba atari ibanga umuntu bitarize aheruka kuba yahura n'umugabo ryari ashize nk'amezi 9 amezi 9 for real icyo gihe se ko namugabo wagiraga byagikugendekeye bite hari uko byagenze nyine bitari ngombwa ko mbisobanura aya kutubwire oya ni cyaje ari kimwe inzoga wabyisanze oya ntagaruko nari nasinze si nuko bera ikindi nuko hari impamvu
hari impamvu byabayeho yego riza reka nkure kurye dore ibiryo byaje ndabizi ibiryo bije nta mahoro umuntu cyangwa se yabona shaka ukuntu ndwaye ndabizi nimba nanabishobora oyo iraza kubishobora cyasaba nyine riza rero wakoze cyane kandi nangi twabanaga icyo gikomere ntazi kugifite eh nago nagenda ntahaye abakunzi banje nimero yanjye 0 7 8 32 58 50 0 umuntu washaka kumvugisha cyangwa kunsuza nk'ibisanzwe niyo nimero ya mamagaraho ya Lisa ndagushimiye cyane kandi urwa rubukira mama turakoze cyane namwe twese ndagusengera n'aba bantu badukurikiye baze kuza kugusengera gushyire mu isengesho kandi komera nyuma y'ibyo bibazo niba utarakuyemo indwara zidakira cyangwa se hari n'abahuhungabana Imana ishimwe cyane Gasaro TV